kurikira Nyampinga TV reka nshimire we kandi dukomeza kubana yaba uri mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba ndetse nawe uri mu mujyi wa Kigali reka nkwifurize kugubwa neza ibiganiro byacu rero murabizi ko arakagaruka murabizi ko iyi ni episode ya kane tugiyeho kubarebye episode ya gatatu episode ya mbere ndetse n'iya kabiri nabo murabyibuka byinshi twagiye tubasha kureba cyangwa byinshi twagiye tubasha kuba twarushaho gusobanukirwa ku bijyanye na mudasobwa uyu munsi rero tugiye kureba navuga ko ni ibikurikiranye yabiriya byabanje muri episode ya gatatu episode ya gatatu muzi ko twarebye hard disk tukareba processor tukareba ndetse na RAM tukafungura imbere tukabibona mu buryo bw'ibifatika mu buryo buri hard tugiye kureba noneho mu buryo buri soft mu buryo budafatika cyangwa se twaza kumenyamo uburyo bikorwamo cyangwa se ukuntu bigaragara iyo bigeze muri machine kuno tubibona kuko hariya twabiraga nk'ibintu twafata tukabikuramo tukabisubizamo ariko hano ho mu buryo buri software ntiwakuramo hard disk ntiwayisubizamo nibyo tugiye kureba turebe babirebera he ese bigaragara gute iyo byamaje kujya muri machine murabona hano imbere dufite kuri interface ya imbere niho twita kuri desktop aha niho twita kuri desktop murabona aka mfite iyi ni suri n'ubundi ni triceri hano imbere murabona ko aka kandi kugenda nkomeza kunyanyeza iyi ni suri dufite aha aha hasi rero tugira iyi bale yo hasi ahangaha buri kintu cyose no kuvuga ikintu cyose dufunguye muri machine kigaragaza ikoni yacyo hano hasi cyase ni nka simbo ya hano hasi kugira ngo nibuge ikeneye ube wagikandaho wongera ukigaruremo iyo twakiminimije cyangwa se twakishyize hasi kugira ngo tubashe gukora ibindi twagihedingano hasi rero wakenera kongera ukigarura ukongera ukabagikora uko nguko kikazamuka nyine ukaboko kongera ukagifungura si ngombwa ko wende cyo ruri gukoresha cyangwa se wakoraga uhita ugifunga nicyo iyi bare ya hasi akenshi maze murabona ko tugiraho hariho utuntu tugiye dutandukanye tufiteho hano urabona kane tuwaka ka soundi kerekana umuriro cyangwa se battery uko bimeze akamikoro murabona habariho utuntu twinshi ibingibi no kuri telefone iyi bare telefone ya smartphone yose iyi bare ibiyifite nkuko harugiye umanura muri telefone yawe ya smartphone hari igihe umanura iriya bare yo hejuru hakamanukaho utuntu twinshi turiho kuba wafungura data se kuba wazifunga ibijyanye n'amasimukadi ibijyanye na wifi utuntu twinshi tuba tugiye dutandukanye turi hariya hejuru iyi nayo iratugira iyo uje kuri bare yo hasi ukajya muri inguni aha y'iburyo muri kubona tricera hiri murebe nzanye muri inguni yahangaha okay ugakirika kuraka urabona ko utu tuntu dufungutsa twinshi muri two uri kutubona ko no kuri telefone tuba duhari aka ka VPN aka ka settings aka ka network utu twose ndetse we na aka screenshot hagiye kabagahari aka ka light aka ka plane mode utu tuntu twose ngira ngo no kuri telefone muratubona murabizi ko tuba turiho cyane ko ari naho aha hejuru ni hahandi ubonera za notification kuri telefone ya smartphone iyo manura bari hejuru hamanuka utu tuntu twa notification kubuzi smartphone no kuwamenya computer na ibintu bihabanye cyane ni ibintu bisatiranye iyo uri umuntu byitaho kabasha kureba uko bimeze byose usanga ari ibintu bijya gusa usanga ari ibintu bifite ahantu bigenda bigiranira isano uko wongera umuri muri telefone nahangaha naho urumuri rubasha kurwongera urabona ko hari iyi urabona ko ahangaha urarukontrola umuri ukarwongera cyangwa ukarugabanya byose biba bishoboka hano kuri mudasobwa ni kimwe no kuri telefone naho birakunda okay reka twikomereze rero tujye kureba ni gute wabona hard disk niyo tugiye guheraho hard disk uyibona ari ukuje hano kuri iyi buto ahangaha kuri start uzano kuri start ni mu ruhande rw'ibumoso ukahakirika iyo umaje kuba wahemeza ukahakirika hano kuri start yacu ahangaha urabona ko hari utuntu tugiye dutandukanye hari iyi power hakazi settings ahantu kamu setting bisanzwe ahantu kuyizimya kuba wayizimya se cyangwa kuba isatinga ha picture document ubona ko hagiye hari utuntu navuga ko dutandukanye ariko twose tutuganisha muri setting cyangwa se tutuganisha mu kwinjira muri machine nyirizina kuko hano tuba tumeze nk'abari inyuma ni hamwe kuri home kuri telefone kwa bimeze hari na kwa rero winjira muri program nyirizina niko hano biba byifashe aha rero ntabwo uhita winjira muri program direct ahubwo ukiza no kuri start urabona nibwo program hano ubasha kuzibonera aha urazibona
urazibona programme zose zirimo izi zose ni programme ziri muri iyi computer rero zibonera ahangaha ukiza kuri start muri telefone nawe urabizi ko uri inyuma kuri home ariko wagira wa ya ukagira kuri ya option niyo kugira ngo uje mu programme cyangwa se muri application zose ufite muri telefone yawe aha naho niko bigenda mbibutse yuko kuri telefone tukunda kuvuga kari application ariko twagira kuri mudasobwa ho kuri computer ugasanga ho byitwa software ama soft ibyo rero ntuzagira ngo nani ibindi bindi cyase ngo bikugore kuba wa ube wabyitiranya cyase bikugore kuba wabyumva ya tukagira ahangaha aha murahabona haruko niho kuri ya muri computer muri machine muri telefone ufitemo email cyase account runaka naho urabona ibirimo amacho ukora sign out cyangwa se nkaba na locking cyase nkaba naza no kuri change account setting nkaba nahindura account irimo ibi byose no kuri telefone ni ibintu dusanzwe tubonamo okay tugaruka inyuma hano twongeye dukande hano ku ruhande tugaruke hano inyuma kuri desktop yacu ha ku desktop yacu dufiteho ututuntu turi inyuma aya ma program uri kutubona hano inyuma aya nama program iyi ari hano inyuma ku desktop tuyita ko ari ama icon aya nama icons urabizi ko no ku telefone kuri home ndi kugenda mbyipijyanya cyase misanisha na telefone kugira ngo bashe kwisanisha nibyo usanzwe na muzaho gaburi munsi niba udafite computer yawe hafi kugira ugende ubihuza cyane usanzwe ufite tunze smartphone wumve ko kubamenya computer ni ibintu bihurirana ni ibintu binavuga ko byinshi birasa bijya guhura ntibizakugore cyase ngo ubone computer iteretse wumve uritinye wumve ntago wumve kutayishobora wumve ko ari byagenewe wowe bitari ibintu byawe aya maikoni inyuma no kuri telefone biba bishoboka ko ushyira ama programme inyuma atari ngombwa kwinjira muri programme zose icyarimwe ukabushobora kuyabonera ukabushobora kuzibona hafi niho kuzishyira hafi aho tuzibonera ubu nkizi ziba ziri hafi kugira ngo ntaza guca hano ngo nze kuzishaka aha ahubwo nkaziyegereza no ku desktop yanjye nkazishyira hafi kugira ngo nze bona bihise binyorohera ntiro njya kuzishaka bivuze ko rero ahangaha iyo biziri hano inyuma kuri desktop zitwa icons noneho tukaza aha kuri murabona mu tuntu twose harimo akanditso this pc akanga kiyuje ukagegerezaho suri iyuje ukagashyiraho suri uhita ubona hasi ubusobanuro show desktop driver and hardware connected to this computer ibyo byose buri kantu kose uje ukagegerezaho suri uhita ubasha kubona details zako cyangwa se ubusobanuro cyangwa se n'amazina ni ibintu bita byigaragaza ukabasha kubitandukanya niba ari folder niba ari application niba ari indirimbo iri inyuma niba ari foto iri hano inyuma kuko byose biba bishoboka ko hano inyuma bihashya kuri desktop kugira ngo utabyitiranya rero tuje hano kuri PC tukomeza tujya kureba ya hard disk yacu nuko nenshi kandi kugira ngo tugendane ku murongo umwe tudahita twinja muri machine nyirizina ariko utarareba ibingi bashogaragara inyuma ahaboneka ugifungura machine ushobora kubona hejo uzasanga byuze muri machine ari byinshi cyangwa se ukaba wasanga muri machine harimo hariho bikeya ibyo byose biterwa n'ibyo umuntu ubushake bw'umuntu ibyo yifuza kubashyiraho hano inyuma aha kuri this kuri this PC yacu tugiye kuyemezaho turakirika hano kuri left click tubikore double click cyase ukari laptop tuzamezamo hagati inshuro ebyiri dukurikiranya zihuse niba ari kuri suri isanzwe tuzakanda kuri left click inshuro ebyiri double click kugira ngo hafunguke urabibona tuwakanda kuntu bita bigenda indi tablo itifunguka reka tugafunge kwifunga tuzano hari agakubo urabona ko aragako kumutuku okay noneho hari ubundi buryo bwo kuba wakanda right click ni uburyo bubiri bushoboka cyase butatu right click ukazano kuri open nabwo hagaruka ya tablo nako biri the same nabwo ugakanda hano kuri iyi kuri aka ga close kumutuku ubundi buryo bushoboka bwa shortcut bw'abahanga ukanda kuri buto ya kuri keyboard yawe urayibonaho buto isa buto isa n'iki kimenyetso cyaha kuri start iyi buto urabona yanditse iki kimenyetso kiri ahangaha n'uyikandaho ugakanda no kunyuguti ya e cyangwa se i e mu kinyarwanda e isanzwe urahita ukabanza ugakanda kuri ya buto isa n'iki kimenyetso n'ugakanda no kuri e nabwo bihita bifunguka nabyo biri the same n'uburyo buri shortcut bwihose